zamri imana tuwe chuhiro imani duha mugisha ukura mu materano meza ya wera imana yacu ihimbazwe cyane kandi ishyirwe hejuru kugira ngo uyu mugoroba dufatanye inyigisho nziza kandi dusaba kugira ngo tube maso dutege amatwi cyane kugira ngo tubashe kumva imana ishime iyo ari igihe cyo kwiga umuntu atega amatwi kugira ngo agire icyo abasha gutahana imana ishime kadusome amagambo ari mu ngoma za kabiri ingoma za kabiri ibice 32 turasome 20 umurongo wa 7 n'umurongo wa 8 ingoma za kabiri ibice 7 ibice 32 umurongo wa 7 n'uwa 8 munyaruke dufatanyirize hamwe ingoma za kabiri ibice 32 n'umurongo wa 7 n'urupapuro rwa 440 harabahageze abatarahagera muze kwandika ibyo bice kugira ngo tuze gufatanya ingoma za kabiri ibice 32 umurongo wa 7 nimukomere mushikame nimutinye kandi nimukurwa umutima n'umwami wa Ashuri cyangwa ingabo ze zose ziri kumwe nawe kuko iyo turi kumwe ikomeye iruta abari kumwe nawe 8 mu ruhande rwe ari kumwe n'amaboko y'umubiri ariko mu ruhande rwacu turi kumwe n'Uwiteka Imana yacu niyidutabara kandi ije kurwanirira intambara zacu nuko abantu bishingikiriza ku magambo Hezekiya umwami wa Yuda amen Imana ishimwe n'icyo gice isomo ryacu ry'uyu munsi naho rigiye gukomoka Imana ishimwe Hezekiya abwira abantu ngo nimukomere kandi ntimutinye amen ntimukuke umutima wanasisiwe arababwira ngo iri abari kumwe n'umwami wa Ashuri ntabwo banganya imbaraga n'iri kumwe natwe tuvuge ngo amen arababwira ngo bo barimo bararwanisha amaboko y'umubiri ngo ariko iri kumwe natwe yaza kudutsindira intambara kandi mu buryo bworoshye tuzamurira Imana icyubahiro tugiye kwiga iki tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo imbaraga z'imirimo myiza imbaraga z'imirimo myiza nandika ako kantu tuvuga aya magambo buriya abakristo tuzi ko imirimo myiza dukora tuzayihemberwa mu ijuru siko kuri Bibiliya ivuga ngo hirwa abapfa bapfira ngo n'umwuka arabihamya baruhuka imiruho maze iki imirimo myiza bakoze igenda ibagize ute ariko mbafite irindi tangazo imirimo myiza dukora ijya inaturengera tukiriho amen imirimo myiza dukora ijya inaturengera tugifite Bibiliya tuvuga ngo turabe Imana yaremye ngo itureme imirimo myiza muri Kristo kugira ngo tuyigenderemo muri iyo mirimo myiza harimo gusenga muri iyo mirimo myiza harimo gufasha imfubyi n'abapfakazi muri iyo mirimo myiza harimo gutera inkunga umurimo w'Imana muri iyo mirimo myiza harimo kugaburira abashonje imirimo myiza dukora uretse ko tuzayihabwa amakamba ku bwabo tukirimo mu isi igiturengera tuzamurira Imana icyubahiro umugabo witwa Hezekiya tujya tumwigisha tukavuga ukuntu rwose byari byarangiye imirimo ikamugarura ariko ndagira ngo tumucukumbure uyu Hezekiya ni nde uyu Hezekiya yakoze iki cyatuma igihe cyo gupfa kigera kongera akabaho ni iki yakoze kigatuma Imana iri mu ijuru umutima we uvuga ngo ndanyuzwe
yakoze iki tujye twiga ijambo amen yabigenje ate niki yakoze kigatuma imana yo mwijuru manishe ivuga ngo ndanezerewe Hezekia we amen oya uretse no kumwongerera iminsi yo kubaho muziki ibintu yakoze byagiye bimucisha mu mahanga akomeye kandi ari umwami woroheje umwami w'u Buyuda wari woroheje ariko agatsinda bitwaga ba Senekalibu iyo bavuga Senekalibu Senekalibu yari umwami ukomeye wa Ashuri yatsinze ibihugu n'ibihugu yishe abami n'abami ariko umunsi umwe aribeshya ayobera ku mugabo ufite imirimo reka mabwire burya igitumye imana ikigushyizeho amaboko ni uko hari icyo uyimariye abaye ntacyo uyimariye yagutanga nk'abandi ariko kuko hari icyo uyimariye imana ishimwe reka mabwire mu ntege nke zawe uko uteye uko umeze iyo ikurebye kubera ko namenye ko ibintu imana ifitemo inyungu yatanga n'ingabo nyinshi zigapfa ku byayo haleluya indwara warwaye n'abandi barayirwaye irabahitana ibibazo wanyuzemo n'abandi babinyuzemo niyo mpamvu Paul yandikiye Tito aramubwira ngo hari icyatumye ngusiga ikereti ngo kwari ukugira ngo ukore amen ndagira ngo bene data twateranye muri uyu mugoroba mu mwanya w'ijambo ndagira ngo twongere twibukiranye gukora imirimo myiza amen ku buryo izayiguhembera tukiri ino muri iyi ngando kandi twaba tutakiri n'ino amen ukaba uzaba witeguye kuzukana nayo amen na muntu wangwa na bose siko kuri banashaka ko bose batakwishimiye ariko abantu bose ntago bakwanga kuburyo tuzajya dukumbura imirimo yawe amen twifuza ngo dukumbure iki bene data bararimye ngo bagira umwete wo kwezwa no kubana na mama amahoro banga gumugayo mu bandi kuzi ko bajya mu ijuru ifoto y'urwibutso barayidusabiye bagira ngo umwete wo kwezwa no kubana na mama bagira ngo ishaka kumurimba no guha neza batajya ngaje banga gumugayo mu bandi Imana ishimwe cyane uyu Hezekiya ni umwana w'umugabo witwa Ahazi nagira ngo twige ducukumbure Ahazi yabaye umwami w'u Buyuda bura muziko Isiraheli yacitsemo kabiri hari Samariya habana he ariko murabyibuka hari Samariya haba n'u Buyuda ariko mwa baririmbye habi Samariya haba n'u Buyuda no turashize i Buyuda nakuse ntago mwibuka umusamariya kazi abwira Yesu ngo bishoboka bite ko abayuda n'abasamariya rero ni Isiraheli yari yacitsemo kabiri uyu Ahazi aba umwami w'u Buyuda akaba se wande inyamata nitubibaza ku cyumweru muzonjya mu ngengo ntago tubyibu uyu Ahazi ni se wande wa Hezekiya uyu mugabo ari n'umwe mu bami bakoreye imana amakosa afatika kandi agaragara ngo kuko ikintu yakoze i Buyuda yazanye kuraguza azana no kuroga azana no gushikisha azana no gusenga ibigirwamana kishirwa imana cyari cyane bita Dani niho cyari kiri akajya ategeka abantu kubisenga none imana iramwihorera amen hari igihe imana ishobora kwihorera umuntu kugira ngo irebe ko yakanguka bwana sifiwe akomeje kuroga akomeje gutuma ab'i Buyuda biyanduza i
Imana yanga gukomeza gutera inkunga ibyo bitekerezo bibi iramwica. Amen. Imaze kumwica hima umuhungu we witwa Hezekiya. Uko niko yagiye ku ngoma. Ikintu cyatangaje Imana, Imana ishimwe, kigatuma Imana itangara, kigatuma Imana yibaza ngo ibi bintu ni ibiki. Nuko Hezekiya yize ibyo gukiranuka ntawabikomoraho. Bishatse kuvuga ngo birashoboka ko umuntu yaba mu muryango utazi Imana ariko akayuva muri uwo muryango akakora ibyo gukiranuka kandi naho yabyigiye. Yohereza Imana icyubahiro. Wanafufuwe? Oya, muri familia yawe yaba wowe yiruvuga ngo badata bakoze ibyaha birashoboka ko iwanyu batasenze Imana rurema, birashoboka ko iwanyu wasenze ibindi bitarima. Ariko nagira ngo nkubwire ngo iyi season yaba wowe n'abazagukomokaho bagahabwa umurage wo kubaha Imana. Dukomere Imana amashyi menshi. Birashoboka ndetse cyane. Icyo kintu cyatangaje Imana. Yo. Imana iravuga ngo umwana wakuze abona se akubitira abantu gusenga ibigirwamana, akabona se aroga amanywa nijoro, uyu mwana akuyeho umutima wo kunyuba. Icyo kintu Imana iragira ute? Igira ute? Iracyandika. Noneho turi kuvuga ngo imbaraga z'imirimo myiza Imana ntiyabimushimira. Ako kanya ntiyagira ite? Reka mbabwire, abantu benshi dukunda gukora ngo Imana ishime have, niyo itashimye iba yanditse. Aleluya. Niyo itavuze iba yagize ite? Imana ishime. Oya, niyo itavuga iba yagize ite? Kamabwire ibintu bitatu Hezekiya yakoze. Mwanya nudukundira turabivuga byose. Ibintu bitatu Hezekiya yakoze bigatuma Imana iri mu ijuru ikavuga ngo Hezekiya we très bien ndagukunze kabisa. Ibyo bintu ukoze ubikoze nk'uko nanjye nakabikoze mbaye Imana. Tuvuge ngo amen. Imana itwigishe gukora imirimo myiza. Haleluya. Tuyikore tutitotomba, tuyikore tutayigamba. Urimo urumva? Tuyikore tudashaka kugaragara, tuyikore kugira ngo ijuru gusa ridushimire. Amen. Tuyikore atari kugira ngo abashumba bashime. Abana, tuyikore atari kugira ngo abo tuyikoreye bashime, kuko umuntu anyurwa amanuma, niko bavuga. Ushobora kumukora neza ejo bugacya yabyibagiwe, ariko twebwe dukoze ku bw'ijuru rigira rite? Ako gatambwe ko muri korali Imana igira ute? Hari igihe kizagera ikubwira ngo nibutse imirimo myiza wankoreye. Amen. No mu ijuru tuyihererwa amakamba, ariko tukiri no mu isi itugira ute? Iturengere. Wana asifiwe. Kintu cya mbere Hezekiya yakoze nicyo ni yakoreye Imana. Imana ikavuga ngo ibi bintu birantangaje. Urumva, yimye ingoma Isiraheli yarabaye akavuyo k'ibigirwamana. Twabyize, twabyumvise. Ikintu cya mbere yakoze rero Hezekiya ngo yaragiye akima ingoma, atararya, ataranywa, atarakoresha amapati, abantu batarashima, bataragira ute, yarababwiye ngo mbere yuko dukora ibirori n'imihango yo mu gihugu yo kunshimira, yarababwiye ngo imihango yose yanezezaga Imana kera ndayishaka ko igaruka muri Israel. Amen. Mu yandi magambo, ikintu cyose twajyaga dukora kera data atarima ingoma twagikora Imana ikishima, ndashaka kukibona kijize gute kigarutse. Akora ibintu bibiri kugira ngo iyo mihango ibishyigikiwe kandi bishyitse. Ariko biri kumvikana, ni sawa se? Aya mateka ari cyo yadusigira. Ikintu cya mbere yakoze ngo yafashe abatambyi ngo abagarura mu rusengero. Kuko si umubyara yari yarabirukanye.
Imana ishimwe. Simuzara yari yarabataye, yari yabwiye abatambyi ngo nimwigireyo, yari yabwiye abatambyi ngo nimuhoshe, yari yabwiye abatambyi ngo simbakeneye. Hezekiya aravuga ngo kugira ngo ubwami ngiye kwima buzaba amahoro kandi bugire umugisha, bukeneye abatambyi. Imana ishimwe. Kuko abatambyi bazajya badufasha gutamba iki? Ibitambo. Kandi ibitambo bidufasha gutuma Imana itume duhereza Imana icyubahiro. Muzi abatambyi cyari kibazanye? Kuko urusengero rw'i Buyuda Ahazi ise wa Hezekiya ngo yaragiye afata igicaniro aho boserezaga imibavu, aragisenya ngo agisukaho itaka ku buryo kitazongera kubaho, aragishingura. Mu yandi magambo, none Hezekiya abwira abatambyi, aravuga ngo nimugende mujye mu rusengero mwongere murusukure, mukuremo ibitaka, murumene ku kagezi kari hepfo kambukiranye Ubuyuda. Ibyo bitaka nimumara gukora uwo murimo muzamenyeshe. Tuvuge ngo amen. Abatambyi baragenda barakora, abatambyi baragenda barakora basoza uwo murimo. Tuvuge ngo amen. Haleluya. Basoza uwo murimo, batuma kuri Hezekiya baramwambia ngo umurimo watubwiye gukora twawushoje, ngo arabashimira. Ariko Imana ntiyashima, ntiyavuga. Muziki n'Imana yabakoreye. Reka mbabwire, hari igihe ukora ikintu Imana ntigusubize mu ijwi, igakoresha ibimenyetso. Ako murumva? Hari igihe ukorera Imana ikintu nkize ngo itume umuhanuzi ngo imubwire ngo mwana wanjye wakuruye wakoze icyo wasuye abarwayi, ikagikuvugishiriza mu bimenyetso. Muzi ikintu yakoze? Bakimara gusukura urusengero, bakimara gutunganya urusengero, Isirayeli ngo ntabwo yari itera, nta myaka yeraga, ngo icyo gihe ngo barahinze bareza barasarura, ngo icyo gihe Imana iha umugisha ubutaka. Reka mbabwire bwoko bw'Imana, ahantu kubaha Imana kwavuye ntabwo ubukene bwahakangwa. Ahantu kubaha Imana byavuye ntabwo yahakangwa. Kuko kubaha Imana biri mu bintu bizana umugisha. Rero kuko Ahazi yari yasenye urusengero, kubaha Imana byavuye muri Isirayeli bagize amapfa. Imana itwigishe. Imana igira ute? Imana itwigishe. Bagize amapfa. Amapfa aragenda kwicira abana, abagore barapfa, abagabo barapfa, ariko ngo bamaze gusukura urusengero ngo Imana ivumura ubutaka, barahinga barongera bareza. Reka nkubwire, nyuma yo kongera kubaha Imana, Imana igenda igatanga umugisha. Wanasifiwe. Twavuze ngo ikintu cya mbere yakoze, yongeye gusubizaho imigenzo yose yari izi kwinezeza iki? Icya mbere, yazanye abatambyi mu rusengero. Amaze kuzana abatambyi, bamaze gukora umurimo. Muze gusoma ibi bice, mujye mubisoma, ni byiza, ni byiza, birimo amagambo meza. Bamaze kuza abatambyi, bamaze gukora umurimo, Hezekiya akoresha inama. Tuvuge ngo amen. Haleluya. Akoresha inama, aravuga ngo uzi ko wese yahanuraga mu izina ry'Uwiteka, ndamushaka mu rusengero ngo arongere azane abahanuzi mu gihugu cy'u Buyuda. Imana ishimwe. Kuko yari azi ko atazashobora kuyobora igihugu adafite ijwi ry'Imana. Imana ihimbazwe. Ariko muribuka ko, kamasubiza inyuma, muribuka ko ibi bintu byose Hezekiya ari gukora Imana itaravuga. Utagira ngo Imana yari yashima, yirashima igihe yakoreye iri kuvuganira nawe muki? Reka nkubwire, ntabwo ari ngombwa kivugana nawe kwijwi,
izaje guhana ibimenyetso bihamya ko Imana yabonye gukora kwa hira amwihoreye gusirimira mvuga ngo travaye yo Imana isim reka mvuge iyo umuntu ahagurutse gukora neza Imana imutiza amaboko iyo umuntu ahagurutse gukora neza Imana imutiza ibitekerezo iyo umuntu ahagurutse gukora neza Imana imutiza mikoro n'imbaraga Murumvise iyo umuntu ahagurutse gukora neza imutiza amaboko imutiza ibitekerezo imutiza imbaraga yo Imana isim Fakuri gukora neza hari ikindi igutiza amaboko upfa kuri gukora neza fakutari gukora ngo ushake kwemeza abantu ngo ushake gupinga burero ubu rero hari amasengesho barokore atajyarenga kino gisenge naha ni kuri parafo yiwawe ko biri kose iri munsi y'iki gisenge yamasengesho kongore ngo icyama mana nange ukampa imodoka shana bemeza kwe yuhuhu Yeah asabye nabi asabye nabi ariko man ariko nange umunsi wa mpaye umugabo yolo lolo bibura sabana amen ariko man nange umunsi wakoreye uko abana banje uva ni imana ibizi ubwo ni imana ibizi ushaka amen ariko man umunsi wa mpaye inzu umva nkubwire wa mana sha kere kubikoza ukareba icyo gihe byapfuye amen ariko iyo usenze neza ukagambirira neza nta kimuze imana kugushyigikira uva witwa Hezekia aravuga ngo iki gihugu ntabwo nakibamo ntagaruye abahanuzi amen bene data na ukubwiye ngo umukozi w'Imana umupfukamire umumeseri ipantaro umumeseri ishati ariko ujya wubaha umuntu Imana yahamagaye kuko ashobora kuguhesha umugisha uvuze neza jya wubaha umuntu Imana yahamagaye niba utanamwemera reka kritike icecekere kuko umuntu Imana yasize ni uwo kubahwa Hezekiya aravuga ngo nubwo ndi umwami ariko nkeneye abahanuzi kugira ngo ningeje gutera bajye bampa amakuru ko ndataha kugira ngo intambara niba bamenyeshe ibintu Imana irite kugira ngo bamenyeshe ibintu Imana irimo ivuga ngo arongera asa n'iki nabwo Imana ntiyavuga gusa iravuga ngo icyo ukoze asifiwe ngo hari imigezi yari yarazibye Buyuda ngo abahanuzi bakinjira mu ikanisa ariko Imana iratangaje ngo ya migezi ngo yari impane n'impane babwira Hezekiya ngo abaturage bongeye babona amazi Imana ishimwe ariko ntiyamenye ko ari sinakoreye Imana nayo imwituye ikindi reka mabwire dukunda gusaba Imana mu masengesho ariko tunahindura uburyo ukoresha ibikorwa ubwira Imana ngo iki ndagikoze ku bwawe nange umpe umugisha amen icya kabiri yakoze kigakora ku mutima w'Imana ikanezerwa icya mbere nababwiye ngo yasubijeho imihango yose yanezezaga Imana harimo kugarura abatambyi mu rusengero no kugarura iki abahanuzi icya kabiri yashyizeho itsinda amatsinda atandukanye yo kujya kwigisha mu midugudu kongera kubaha Imana no gukunda Imana kuko si umubyara yari yarakuye Imana mu mitima y'Abayuda ashyiraho amatsinda mato mato mugende mwigishe abagiye Kicukiro abagiye Nyarubugogo abagiye bose abashyiraho abwo ngo kandi ikintu mugiye kwigisha mugende mubabwira ngo mwongere kubaha Imana amen urumva ikintu akoze ni ukongera kugarura iki imitima y'abari barajyanyweho iminyago Imana nabyibibonye igira ute iranezerwa ariko ntiyamushimira igira ute uvuze neza niko nari ngiye kuvuga ariko reka mabwire Imana ishimwe kijya yandika kandi bene da Imana dusengera zirikana waba warabikoze muri mirongo
do mu gitabo cy'imirimo bigize bite bigize bite bigize bite icya gatatu yakoze tujye gusorezaho mu kanya tugasenga noneho cyafashe imana yo kirayirambika iravuga ati uyu mugabo iki nkakoze ndemeye yarababwiye ngo uhereye uyu munsi dusubije icyitwa pasika muzi sumubyara yarababwiye ati uwo nzongera kubona avuga pasaka agiye atemagurwa n'urugo rwe ruhinduka icyavu muzi pasika ikintu ivuze muzi pasika ikintu yari isobanuye byari ukuvuga ngo twongeye kwibuka imirimo y'Uwiteka yahanze mu yandi magambo ntabwo turi abanya bibagiwe tuvuge ngo amen Ezekiya ngo uwo munsi wa pasika yafashe abisirayeli bose arabateranya arababwira ngo nimureke twibukiranye ibintu yakoze uhereye kuva mu gihugu cya Egiputa igihe twari imbohe tugiye gupfirayo nyuma y'imyaka 430 ikongera ikadukurayo buri wese navuga icyo yibuka Imana ishimwe ngo uwo munsi rero reka mabwire icyabaye murabona kandi uvugira murabona Isirayeli yaracitsemo kabiri Samariya iraha i Buyuda nayira ntabwo tuzabisubiramo Samariya iraha kandi nta muntu wapfaga kujya Samariya avuye he kandi wazaga i Buyuda avuye he umunsi wa pasika mumva ikintu Hezekiya yakoze yabwiye abantu aravuga ngo ntimutinye kwinjira i Samariya mujyane mubwire ubishaka aza twibukiranye ibintu Imana yadukoreye aravuga ngo urukeneye wese yaba umwana yaba umugabo yaba umugore mugende mumbwirire ubishaka ngo abagabo baraza urumva hari n'abatarabyemeye ngo reka babishatse ngo bakoze igiterane reka mabwire icyabaye pasika bayikoze iminsi irindwi ibi tuza tugasenga amasaha abiri abantu bashaka kujya gukaranga no kurya ifiriti nta pasika iba yabaye bakoze pasika y'iminsi irindwi ngo bibukiranye ibintu Imana kuva mu gihugu cya Egiputa bibukiranye gucungurwa ubwo Farawo yari abiciye mu biganza bye bibi bibukiranye inyanja itukura bibukiranye ubutayu harya ni hano twize indaro ni Nyamata twavuze indaro bibukiranye ahantu hose Imana yabanyujije bibukiranye ubutayu bw'isini Mana we ntabwo mwari muhari tubuvuga twavuze ibintu bikomeye byabereye bibukiranye ahantu bitaga Elimu murahibutse Elimu samwe urahibutse bibukiranye ahitwa Etamu urahibutse samwe Etamu mu butayu bwa Etamu urahibutse kuna abantu bahapfiriye uribuka ahitwa Imara barahageze ngo bahasanga amazi ariko asharira samu turi kumwe asharira bibuka ahitwa Elimu byagize bite arasomye data no kuri kuma bageze ahitwa Elimu babone amasoko 12 bahasanga amaso reka mabwire bageze Etamu bahasanga ubutayu ubutayu burabarya bubamerera nabi ngariko bicumye imbere gato niby'uru rugendo hari igihe umuntu agera muri Elimu muri Etamu ubutayu bukamurya ariko bwapfira bugaca agasanga Imana yamutuje Etamu hari amasoko 12 hari n'imisukunda 70 ngo buri muryango ukabona isoko yo kunyweraho uyu mugoroba Imana iguha isoko y'umuryango wawe buri muryango ngo ushyire inyota babona imitsindo yo kugamamo ngo ibyo bintu byose nimunyumvire barabyibukiranya baranezerwa barasirimba noneho ngo izi kintu cyabaye gitangaje ngo baravuze ngo basenge muze kubisoma birimo ngo batangiye gusenga ngo abatambyi bose bari mu iteraniro basengera rimwe kandi batabibwiranye kandi ngo basenga amagambo amwe asa igitangaza iminsi irindwi bari gufata pasika nimwumve icyabaye irindwi ishize reka mabwire ibi bintu byo guterana tureba gutya do zirageze we saa sita we ku cyumweru we buriya ikintu navumbuye abantu baba
abantu baba batumvisha umunezero w'urusengero kuko ubwiza bw'Imana bwaje do twahara ukikwima wembira ngo ariko ngo pasa ntago zisi turimo va muri ibyo nabo babaga mwisi n'abasaba tuvuga turi kuvuga abantu babaga mwijo barahingaga bari bafite indogo barafite amasho bari bafite ibintu bagomba gukora ngo ariko iminsi irindwi ishize ngo Ezekiel ahagarara imbere aravuga ngo mwarakoze bene data kuza kwitabira pasika none pasika irarangiye akandi waba kandi abagabo barambwira ngo Ezekiel waduhe ijambo abwira ati nta kibazo nimuvuge baramubwira ngo none se watubabariye ukatwongeza nk'ibiri tukongera tukamara hano nk'ingahe Ezekiel avuga ngo mfite amashyo mfite ibimasa igihugu Imana yagihaye umugisha amaso akirimo ibyo kurya bikirimo aravuga ngo ntabwo mbahaye ibiri mbongeje indi irindwi ibaye ingahe cumi n'ine ngo abagabo barongera bakora indi irindwi ntawe urataha ari ukurira gusa ari ukwifuna gusa avuga ngo reka ibintu Imana yakoze siko nari nabyibagiwe nuko barongera baramzibukirana reka mabwire icyabaye muri iryo teraniro nta muhanuzi wigeze ahanura ngo nimwumve ngo iravuze ngo abantu bikoze hejuru ngo uzi ikintu Imana yabakoreye ngo yabasutsemo ikintu cyitwa umunezero reka mbabwire mana we kimwe mu kintu kikwereka ko Imana muri kumwe kimwe mu kimenyetso kikwereka ko Imana iri mu ruhande rwawe ugira umunezero utaza ukomoka uva bitari ukuvuga ngo inzira irishyuye bitari ukuvuga ngo abana bariye bitari ukuvuga ngo byose biri ku murongo zimwe mu nkunga Imana itera abizera harimo n'icyitwa umunezero abantu bakanezerwa tujye gusenga uzi ikintu kiri kubyica muri iyi minsi y'imperuka satani yazanye akantu katari keza mu nzu y'imana ko gufata abantu ntibave mu nsengero ngo bagende ngo basubire mu isi ariko bakazigumamo bararakariye imana n'abantu bayo nibo bandi bita ngo nabarakare ngo twe turi ba lisansiye mu bigeragezo hava ariko ngo ibyo bintu ngo yaradukaranze we ariko hafi ubwo ugasanga umuntu ntakibyina ntakizira umwuka wera ntakirambura amaboko ngo ngiyi ngo turayizi we ariko icyo tuzi ngo izatugarukaho ngo umuntu ngo yitwa marude ngo ndi lisansiye ngo umaze igihe kingana iki se ku irembo ujye kwitwa Mordekayi reka mabwire ikibazo gihari dusenga Imana reka dusoze reka mabwire ikibazo gihari kuko tuvuka munsi y'ubutayu bwa Sahara aho abantu kurya ari ikibazo aho kuvuga nabi ko ababyeyi ntacyo bibatwaye aho gukubita abagore ku bagabo ari bisanzwe aho kubwirirwa ukaburara munsi y'ubutayu bwa Sahara aho kubwirirwa ukaburara ari ibintu bibaho noneho umuntu akavuka byaranze urumva kuvoma uri ufite imyaka ine cyangwa itanu uvoma mu kabande ugakubita ijerekani ku mutwe munsi y'ubutayu bwa Sahara niko bimeze rebesha gukura wareba umuntu ukagira ngo afite nk'imyaka icumi kumbe agejeje icumi n'irindwi ariko ukuntu yakuze ijerekani cyara mu kinaga noneho ukajya undi nigeze kwigisha turi Kanombe bimwe abantu bahera ariko ngo uriya muntu bakazana ibintu by'ivangura ukabaza undi ariko ngo ubirebere nakoze ngo ntureba ngo ukuntu areshya nabwiye abantu ndabona ni wowe nshobora kuba ndeshya utyo bitewe n'imirimo yarakoze ndi muto imirimo ikamsinyagaza cyangwa utaranariye neza mari nitirisiyo ikakugaruka noneho kuko duciye munsi y'ubutayu bwa Sahara ugasanga umuntu niko yakuze akura atabwirwa neza ntabwo azi kubwirwa neza yagera no mu ikanisa ni umushiha kuko niko yahamye ntabwo azi kubwirwa neza ntazi ijambo kuvuga ijambo ryiza ntazi umuntu wamubwira ntakintu azi rero
uko gukura tukabizana mu mana ariko najya ngo mubwire ngo iyo myumvire kuraho imana dusenga ni data wa twese mwiza nakintu nakimwe cyane nakintu nakimwe ruse nakintu nakimwe dafite ntabwo imana reka guhindura amateka uva ni imana isi gutanga kera niba nayo wabonye mu buto reka ijuru riguhe ukuri kw'imana n'imana izi kuvuga neza niyo igiye gucyaha icyaha ni ubugwaneza ngo ndetse n'imbabazi ngo ikihutira kubabarira mana ishimye niba byarakubayeho nta kundi kuko turi munsi y'ubutayu bwa saha reka rero imana iduhindurira amateka ni bya bindi twize mu cyumweru gishize cy'amasengesho imana niguha ububyutse ijya iguha n'ububyutse bwo kukomora ibikomere bya kera ibikomere bya kera biragatsindwa twarabivuze hano murabyumva umuntu agakura agakura nabi agakurarerwa akagira ibyaha agakabura ababyeyi kuko umunsi w'ubutayu bwa sara n'intambara ni nyinshi n'ibintu ni byinshi akarerwa aharerewe bakajya batereka niba mu ifiriti agakura akaba umugore akagira urugo kuko yakomeretse atigeze arya ifiriti mu buto bajya bateka ifiriti iwe mu rugo umukozi akaziteka amuhagaze gutya ntago wamurenganya yakomeretse mu buto kuko yarakomeretse yateka inyama uko ikiro kiba kingana ntago bimusaba gushyira ku munzani kukireba mu gisorori gusa kiri no mu isosi amenya ko havuye eshanu kuko niko ni igikomere cyo munsi y'ubutayu bwa sahara twaravuze ngo yakuze abona isi umubyara akubita nyina nawe yarongora kumva gukubita umugore ni ikintu gisanzwe ni igikomere cya kera akagira udufaranga kuko yaciye mu bihe bitoroshye amafaranga akayatunga amafaranga akagwira kuri konte ariko yajya kurya wareye gushoboza wareba imirishyo ari kurya kibate gusize imirishyo z'ibishyimbo bita n'ibirayi bibarika ukabwira umuntu ararwaye nta ndwara afite ni igikomere cya kera afite ubwoba ko amafaranga yashira wareba uburyo yambayemo kandi afite amafaranga nabwiye abarokore mbwira abarokore no mu harengeza abarokore twihaye wareba uburyo yambaye ko uyu muntu kakora nta kundi afite ukuntu niyo mpamvu nababwiye ngo imana ni igihe iduha ububyutse igihe twemera n'ibikomere bya kera dufite abarokore bajyaga babika imyenda yaza mu materaniro akavuga ngo uyu ni uwo ku cyumweru mwakubitana ku wa kane mu materaniro ku wa kane wareba icyabari yambaye mbaye ngo nzawambara ku gihe kuraho ibyo wambara usaze ijuru rigundi wambara ucyuke ijuru ritanga ibindi ubwo yahagaye imbere y'abantu 400 ngo ubikiye ubukwe buzaba muri 2023 kuraho hari ubusa sohora imana nibona ntagisigaye igutera inkunga kuko imana dusenga igufashije ntabwo yakena igutera inkunga ntacyo yabura imana ishimwe abana bakinginga ese papa ese mama ntiwazatujyanye kwicunga ngo mpfa mbese ngo ibyo mwabibonanye abana mwigana kandi ngo ngengo ni amafaranga mba nifitiye njyewe ukuntu nakuze ukuntu have uko wakuze haba wabyaye ntabwo ari victime yabyo niba utaragize amahirwe yo kubibona bibahe kuko ni igihe cyawe tuge gusenga imana bikomere bya kera biragatsindwa noneho wumve ukuntu ibikomere ari bibi hari umuntu ugira igikomere akagira ibikomere ikirishije abandi akibaza ibintu abantu bari kurizwa nabyo abantu bafite ubwenge kuko yararize ararira na rya rira ry'inyuma riratakara
Pero iyo bona mwirizwa. Bitako aba bagira ubwenge. Kandi ikibaye cyakakurijije. Muntu yafushije umuntu. Harimo ararira umuntu we, ngo nguburiya ngurira ngo babarire ibiki. Kuko yarakomeretse, yararize na sekuririraza. Nano akaba nabandi igishekeje abandi. Akumva murimo muramutera isesemye kumwe wisikiki ninde kubera ko ntiyigeze aseka yakubona abandi bikwitira igitwenge reka kubwira niba Yesu atarakomora wica imanza icecekere ni igikomere nawe ibyo ngibyo wasese reka bashobora guseka biseke nawe ibyo wasese birasekeje bikwiye gusasa umuntu Oye abashaka guseka reka biseke reka bafite igiturire cy'imanza reka bafite igitwenge bagikubite manishim ni no ugasanga undi ugasanga undi igitera ubwoba abandi ntacyo kimubwiye kandi ibyo bintu koko biteye ubwoba ariko kuko ibihenyuzemo nibiheciyemo ame reka barira barire reka baseka ariko amakuru meza dufite nuko Imana dusenga ijya yo muri bikomere bya kera nigeze tujye gusenga mfate na Bibiliya mu ntoki nigeze kuba nganira n'abasore n'abakobwa barimo bavuga nyine ibintu byo gushaka no gushakwa none ndababwira nti nujye usenga Imana ukaba wowe warakomeretseho jya usaba Imana guha umuntu ukiri muzima kuko abanyabikomere babiri abanyabikomere babiri nta hantu bagera niba uri umurakare Patrick cameraman kamutanga hengera niba Patrick byarakubabaje kuva mu buto ugomba gusenga ikakwihera umudabagizi utazi ngo bibabaza bite utazi ngo umuntu agenda n'amaguru ate ndabasha se utazi ngo agasa umuntu utazi ngo umuriro ushira muri cash power njye numva abasore bivugisha ngo ngiye ngo cyaka umukobwa wakamiritse ushaka umukobwa wakamiritse wiki nawe warakamiritse urashaka ko wakamiritse wundi wiki utazi ngo umuntu ashobora koga amazi ukubwira ngo se ngo turayoga atavuye hejuru uwo nguwo ni mwiza ntacyo atwaye humura agarutse agufasha komora iki uzajya ubyuka akakubwira ngo dadi agasubiraga ngo uyu muntu azajya abyuka muteruwe inyuma mwagera neza niyo mpamvu Imana igomba kuguhuza n'umuntu womotse kugira ngo nawe azakomore ibikomere bya kera Imana ibarebe neza Imana ibahe umugisha mureke dukore imirimo myiza kugira ngo iyo mirimo izaturengere